the message I want to share with you today kandi ubutumwa nshaka ko tuvugana uyu munsi is a message which says embracing tomorrow without fear. ni ubutumwa buvuga ngo kwakira ejo hazaza nta bwoba. I want to go with you in the Bible. ndashaka ngo tujyane muri Bibiliya. The Bible says in the book of Matthew chapter 6, Bibiliya iravuga mu gitabo cya Matayo ibice 6, Matthew chapter 6 verse 33 Matayo ibice 6 umurongo wa 33 and 34. na 34. It says, but seek first the kingdom of God and his righteousness, and all the things shall be added to you. 33 haravuga ngo ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranikwa kwayo nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Therefore do not worry about tomorrow, ntuhangayikire ejo hazaza, for tomorrow will worry about its own things. kubera ko ibyejo bizamenywa na rejo. Sufficient for the day is its own trouble. abiganyira ibyejo umunsi wose ukwiranye n'ibibi byawo. Let me also take you in the 1 Corinthians chapter 2 verse 9. reka tujyane no mu Bakorinto ba mbere ibice 2 umurongo wa 9. And then after reading these scriptures, I'm coming back to speak to you. nimara gusoma ibi byanditswe ndi bugaruke kuvugana nawe. 1 Corinthians chapter 2 verse 9. Abakorinto ba mbere ibice 2 umurongo wa 9. It says, but as it is written, ariko nkuko byanditswe ngo eye has not seen, ibyijisho ritigeze kureba, nor ear has heard, n'ibyo gutwe kutigeze nor kumva, have entered into the heart of a man, ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu, the things which God has prepared for those who love him. ibyo byose Imana yabiteguriye abayikunda. Come on, hallelujah. Amen. So I want to speak to you, my dear ndagira friend. ngo mvugane nawe inshuti yanjye. I want to tell you today ndagira ngo mubwire ngo that you must not embrace your future, see your tomorrow with eyes of fear. ntukwiriye kureba ejo hazaza hawe cyangwa ngo uhakirane amaso y'ubwoba. There is too much fear in this life today. mu buzima bw'abantu muri iyi minsi y'uyu munsi harimo ubwoba bwinshi There is cyane, too much worry in our today. harimo guhangayika no kwiheba kwinshi. But why should we worry? ariko se ni iyihe mpamvu dukwiriye Why guhangayika? should you fear? ni iyihe mpamvu ukwiriye kugira ubwoba? Remember, your life is not your own. ndagira ngo nkwibutse yuko ubuzima bwawe atari ubwawe ngo ubugenge. Stop owning your own life. rekeraho kubaho ugenga ubuzima Your bwawe. life has the owner. ubuzima bwawe bufite nyirabwo. The owner of your life is God. nyir'ubuzima ni Imana. He is the one who created you and put you here on earth. niyo yonyine yakuremye kandi niyo yagushyize hano And ku I want to isi. remind you that God has a very good purpose for your life. kandi ndagira ngo nkwibutse ko Imana ifite umugambi ukomeye kandi w'agaciro ku This is buzima why bwawe. Paul said to live is Christ and to die is a gain. niyo mpamvu Pawulo yavuze ati kubaho ni Kristo kandi no gupfa ni inyungu. In other words, he was facing his tomorrow with boldness without fear. mu yandi magambo yari arimo areba ejo hazaza hawe ashize amanga nta bwoba nta guterwa ubwoba n'ibyejo Why are you hazaza. so much having fear in your life? kubera iki se ubuzima bwawe bwuzuye ubwoba cyane? I want to share with you 4 steps. ndagira ngo nsangire nawe intambwe enye. 4 steps you can use intambwe enye wanyuramo to be able to embrace your tomorrow without fear. kugira ngo ubashe kwakira ejo hazaza hawe udatewe ubwoba. Yes, the world is full of a lot of things that bring fear in mu us, by'ukuri koko mu isi hari byinshi birimo kuhaba byakabaye bidutera ubwoba, including this coronavirus, ndetse na korona irimo, including all kinds of trouble that is going around harimo n'ibyago in the n'agahinda world, birimo kuba mu isi yose, including poverty, harimo ubukene, including lack that you have in your life. harimo kubura ibyo ukeneye mu But does buzima that bwawe. mean that God is not there? ese ibyo ngibyo bisobanuye ko Imana itagihari? Does it mean that God has forgotten ibyo you? ngibyo bisobanuye se ko Imana Does it yatwibagiwe? mean that there is no tomorrow for you? ese ibyo bisobanukiye ko ejo hazaza hacu ntahahari? It is not so. uko siko bimeze, Because the word of God tells me kubera ko ijambo ry'Imana rimbwira that neza when we seek first the kingdom of ngo God nidushaka mbere na mbere ubwami and bw'Imana his righteousness, ndetse no gukiranuka kwabo, and then God said all the things shall be added to you. niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo ibisigaye byose So tuzabyongererwa. God knows what you need. Imana rero izi icyo ukeneye. Every one of us, buri umwe wese muri
muri twe, each one of you watching me buri now, muntu wese utureba, God knows the deepest needs of your heart. Imana izi ibyo ukeneye God byose knows the byose. desires of your life. Imana izi ibyo wifuza. Do you know, for me, sometimes what strengthens me, Mwari muzi njyewe rimwe na rimwe ikinkomeza, it's because I know that before I came here on earth, nuko nzi neza ko mbere yuko nza hano ku isi I was in the mind of God. nabanje kuba no kuremwa mu bitekerezo by'Imana. So I'm not here accidentally. Ntabwo rero ndi hano ku isi ndi impanuka, Nor are you here accidentally. nawe kandi niko biri, ntabwo uri hano ku isi uri This is impanuka. why you should allow God to have his way in your life. Ni nayo mpamvu ukwiriye kwemera Imana inzira zayo zikakoreka mu buzima You cannot save your own life. wowe ubwawe ntushobora gucungura ubuzima bwawe. Jesus has the power to save you. Imana Yesu Kristo ubwe niwe ufite From imbaraga za any gucungura, tragedy that is going on in our world today. akagucungura mu byago byose waba urimo unyura muri From iyi si, any sickness and disease that is bringing fear in you. kuva mu byago n'agahinda n'imibabaro birimo gutera ubwoba, From any challenges you are going through and you don't know what to do. kugucungura kuva mu biguhinyuza byose urimo kunyuramo. I want to tell you that God has a better plan for your tomorrow. ndagira ngo nkubwire ngo ejo hazaza Imana igufitiye umugambi But mwiza, remember, there is no tomorrow when there is no today. ariko ndagira ngo nkwibutse ngo ejo hazaza ntabwo hahari uhatari uyu I munsi. want to remind you that tomorrow begins today. ndagira ngo nkubwire ngo ejo hazaza hatangira hubakwa uyu munsi. So what you do today is what determines the tomorrow you are going to have tomorrow. icyo urimo gukora uyu munsi nicyo kizagaragaza uko ejo hazaza hazaba And this is hameze. why I'm speaking to you this word. ni nayo mpamvu ndimo kuvugana nawe iri jambo. I want to share with you 4 major important steps you can take to overcome fear and to embrace the tomorrow without fear. ndagira ngo nkwereke intambwe enye watera kugira ngo wakire ejo hazaza hawe hatari ubwoba. Number 1 icya mbere is that seek first the kingdom of God. icya mbere ni uko ukwiriye gushaka ubwami bw'Imana. Amen. Amen. Seek first the kingdom of God. biragukwiye n'iby'ingenzi ko ushaka ubwami bw'Imana. Some of us will hear that bamwe muri twebwe tuzumva ibyo and ngibyo we miss its meaning. tukananirwa gusobanukirwa icyo gushaka ubwami bw'Imana We aricyo, miss what Jesus was saying. tukayoberwa icyo Kristo yari arimo ashaka kuvuga, Because Jesus was stopping us from worrying and fearing about our tomorrow. kubera ko Yesu hano yari arimo kutubuza guhora duhangayikiye twihebeye ejo hazaza. And he told us the number 1 step, the major step we need in our life. arangije atubwira intambwe icy'ingenzi dukwiriye gukora mu buzima He bwacu. said, but seek first the kingdom of God. aravuga ati icya mbere kigukwiriye aho kugira ngo uhangayike wihebe, ahubwo shaka ubwami And bw'Imana his righteousness. no gukiranuka kwabwo. What you must put first in your life icyo ukwiriye gushyira imbere y'ibindi byose mu buzima bwawe is the kingdom of God in ni you. ubwami bw'Imana. This is why Jesus, when he was teaching about the Lord's Prayer, niyo mpamvu Yesu igihe yari arimo yigisha rya sengesho ry'umwami, one step he said, your kingdom come. yaravuze yatangiye avuga ngo ubwami bwawe buze, Your kingdom come on earth. ubwami bwawe buze hano ku isi, Your kingdom come. ubwami bwawe And buze your will be done ndetse no gushaka kwawe on gukorwe earth as it is in heaven. ukoreke hano ku isi nk'uko bikorwa So mu ijuru. why should we seek the kingdom of God first? ese niki gituma dukwiriye gushaka ubwami bw'Imana mbere It's y'ibindi? because the kingdom of God was there first before you. nuko ubwami bw'Imana bwabanje mbere y'uko Before you came, mbere y'uko uza the kingdom of God has been there. ubwami bw'Imana bwari Before buhari, you became a great man, mbere y'uko uba umuntu before ukomeye, you became a great woman as you see mbere yourself, y'uko uba umugore ukomeye nk'uko or ubibona, before you think the way you are, cyangwa mbere y'uko uba uwo nguwo uri we, the kingdom of God was there. ubwami bw'Imana bwari And buhari. the kingdom of God has everything you need. kandi ubwami bw'Imana bufite buri kimwe cyose It waba has ukeneye. life you are desiring. ubwami bw'Imana bufite ubuzima It has a ukeneye. future you are looking for. ubwami bw'Imana It bufite has ejo a hazaza better ukeneye. tomorrow than what other people are promising you. ubwami bw'Imana bufite ejo hazaza heza harenze ibyo abandi God has a bagusezeranya. better plan for you. Imana igufite
agufitiye umugambi mwiza When you are with God, igihe uri kumwe n'Imana I want to tell you that your life can never be wasted in this life. ndagira ngo ngusezeranye ko ubuzima bwawe butazapfa ubusa muri ubu You will have fulfillment of your desires and your dreams in this life. uzabaho ubuzima bunyuzwe kandi bwujuje icyo wabereyeho hano. This is why Jesus said, seek first the kingdom of God. niyo mpamvu Yesu yavuze ati mubanze mushake ubwami bw'Imana And in the kingdom of God there is even righteousness. kandi mu bwami bw'Imana harimo no gukiranuka. Seek first the kingdom of God and his righteousness. mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. And the rest of the things will follow you. ibindi byose mukeneye mwifuza bizabakurikira. Will be added to you. muzabyongererwa. And he said, therefore do not worry about tomorrow. kandi ngo ntimuhangayikire by'ejo hazaza. In other words, embrace your tomorrow without fear. mu yandi magambo tegerezanye ejo hazaza amatsiko nta bwoba. Embrace your tomorrow without fear, my friend. akira ejo hazaza aho hategerezanye amatsiko atari mu You bwoba. know, don't worry about what people are saying. wihangayikira wikwihebera ibyo abandi bantu Don't fear bavuga. because of what you are hearing. witerwa ubwoba n'ibyo urimo Don't kumva. be shaken by what is going on today. witerwa ubwoba n'ibirimo kuba uyu Because there munsi. is nothing that is higher than our King. kubera yuko nta na kimwe kiremereye kiri hejuru There is y'Imana yacu. nothing bigger than your God. nta kintu na kimwe kiri muri iyi si kiruta Imana If you yawe. have made the Jehovah your God, niba warafashe Yehova Imana yawe if ukayita Imana yawe. Jesus is your Savior, niba Yesu ari umwami then wawe embrace your tomorrow without fear. akira ejo hazaza ushize amanga nta bwoba. Seek first the kingdom of God. shakisha mbere na mbere ubwami bw'Imana. That is step number 1. iyo ni intambwe ya And mbere. then you will not fear for tomorrow. nibwo utazaterwa ubwoba n'ejo hazaza. Jesus said these words. Yesu yavuze aya magambo. For tomorrow will worry about its own things. ngo iby'ejo bizamenywa n'abejo. Every tomorrow has its own things. ejo hazaza hafite ibyaha. Like the way today it has its own things. kuko n'uyu munsi ufite ibyaha. Today we are surrounded by this coronavirus. uyu munsi ntabwo twari tubizi ariko dufite corona. But we don't know what will come tomorrow. ariko ntabwo iby'ejo tubizi. So that's why God is saying, don't worry about today. niyo mpamvu Yesu avuga ati wihangayikira iby'ejo. We don't worry about tomorrow. iby'ejo Because wibihangayikira. it has its own other sides. ejo hazaza hafite ibyaho uko bimeze. Tomorrow has good things it is bringing, and it has also bad things it is bringing. ejo hazaza hafite ibyiza hakuzaniye hafite n'ibibi. But praise the Lord, ariko Imana we ihimbaza. are more than conquerors in Christ turatsinze no Jesus. kurushaho muri Kristo Yesu. Step number 2, intambwe ya kabiri you must love God. ukwiriye gukunda Imana. Love God. ukwiriye gukunda Imana. Jesus said these words in John. Yesu yavuze aya magambo muri Yohana. John 15 he said, Yohana 15 he said, yaravuze if you ngo love me, aravuga ngo niba munkunda you will obey my commandments. mwitondera amategeko yanjye. You will do what I command you. muzabukora ibyo mbategeka. If you love me. niba unkunda koko. When I say love God, mvuze ngo kunda Imana. is honoring him, gukunda Imana ni is ukuyubaha. doing his will for your life. ni ugukora ubushake bwayo ku buzima For me, bwawe. whenever you kneel down to pray, njyewe igihe cyose iyo mpfukamye ngiye gusenga I'm always having joy when I tell God, God, let your perfect will be done in my life. igihe cyose iyo mpfukamye ngiye gusenga ngira umunezero iyo mbwiye Imana ngo ubushake bwawe reka bari bwo bukoreka mu buzima. Because I know the will of God is what is the best for me. kubera ko ndabizi neza ko ubushake bw'Imana ari bwo bufite agaciro. When you put your will ahead of God's will, iyo ufashe ubushake bwawe ukabushyira imbere y'ubushake bw'Imana, when you put other people's will ahead of God's will in your life, iyo ufashe ubushake bw'abantu cyangwa imigambi y'abantu ukayishyira imbere y'iby'Imana, you can be disappointed tomorrow. iteka ryose abo bantu bazagukoza isoni bazaguhemukira. But when you put God's will first in your life, ariko iyo ufashe ubushake bw'Imana akaba ari gushyira imbere y'ibindi mu buzima, I am very sure ndagusezeranya kandi God's will for your life, you will never be ashamed. ubushake bw'Imana ku buzima bwawe ntabwo It may look as if you are going through tough and big problems, bishobora gusa nkaho urimo kunyura mu bibazo bikomeye kandi bigoranye, but where the will of God is, ariko hari ubushake He bw'Imana will cause you to live above your challenges. bizatuma ubaho hejuru y'ibiguhinyuza. So love God, ndagira ngo rero ukunda Imana, do His will, ukora ubushake bwayo, serve Him, uyikorere, put God first, shyira Imana mbere y'ibindi, seek Him first, ushake Imana and love Him. kandi uyikunde. Love, urukundo when you love somebody, nukunda umuntu the true love,
urukundo nyarwo. You don't love somebody because he gives you something. Ntabwo wakunda umuntu kubera ko hari icyo aguha. The true love. Urukundo nyarwo. The true love of God. Urukundo nyarwo But it's rw'Imana. when you love somebody. Ni cyagihe ukunda umuntu. Even when he has nothing. Ukamukunda nta n'icyo afite. Even when she has nothing. Ukamukunda nta cyo But afite. your heart goes for this person. Ariko umutima wawe ukajya kuri uwo muntu. Because you respect the person. Kubera ko uwo muntu umwubaha. You honor this person. Kubera ko uwo muntu umwubaha. We must love God. Dukwiriye rero natwe gukunda Imana. Not necessarily because of the things we need from him. Atari uko tuyikundiye ibyiduha. But we must love God because he's our creator. Ariko dukwiriye gukunda Imana kubera ko ni umuremyi wacu. He created us so that we can live for him. Yaraturemye kugira ngo tubeho ku bwayo. Step number 3. Intambwe ya gatatu, You have to be contented with what you have. ukwiriye kunyurwa n'ukuri. Let me take you to this proverb. Reka mbajyane muri uyu mugani. This is a proverb that Jesus gave people. Uyu ni umugani Yesu yaciriye abantu. When he wanted to teach them about the kingdom of heaven. Igihe yashakaga kubigisha iby'ubwami bw'ijuru. Matthew chapter 25. Matayo ibice 25. We can read from verse 14 to 29. Dusome duhereye ku murongo wa 14 kugeza ku 29. Jesus told a story of men who were given by talents. Yesu yaciye umugani w'abantu bari bahawe itaranto. He said, for the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country who called his own servants and delivered his goods to them. Bizaba nk'iby'umuntu wari ugiye kuzindukira mu kindi gihugu ahamagara abagaragu be abasigira ibintu bye. And to one he gave 5 talents. Umwe amuha itaranto 5, to another 2, undi amuha 2, and to one 1. undi amuha imwe nk'uko umuntu ashoboye. To each according to his own ability. Nk'uko umuntu ashoboye. And immediately he went on a journey. Maze arazinduka. Then he who had received the 5 talents went and traded with them and made another 5 talents. Uwari wahawe itaranto 5 aragenda azigenzuramo izindi taranto 5. And likewise who had received 2 gained 2 more. N'uwari wahawe 2 azigenza atyo agenzuramo izindi 2. But he who had received 1 went and dug in the ground and hid his lord's money. Ariko uwari wahawe imwe aragenda acukura umwobo ahishamo itaranto ya seruja. I want you to listen to this. Ndagira ngo utega amatwi ibingibi. Jesus gave this story Yesu yaciye umugani just to teach them how the kingdom of God operates. yagira ngo abigishe uko ubwami bw'Imana You bukora. must understand how the kingdom of God operates here on earth. Nawe birakwiriye kusobanukirwa uko ubwami bw'Imana bukora ukiri hano ku isi. I think this is where many believers or many Christians will miss it. Ahangaha rero ntekereza ko ariho dupfira cyangwa duhombera abizera benshi. When we miss to know how the kingdom of God operates. Iyo tunaniwe gusobanukirwa uko ubwami bw'Imana bukora. We see 3 men here. Hano tuhabona abagabo 3. Both, all of them were given talents. Bose bari bahawe itaranto. One was given 5 talents. Umwe yahawe itaranto 5. Another one was given 2 talents. Undi ahabwa itaranto 2. Another one was given 1 talent. Undi nawe ahabwa itaranto 1. Remember, Jesus has said that the kingdom of God is like this. Wibuka yuko hano Yesu yatangiye ngo dore uko ubwami bw'Imana bumeze. The kingdom of heaven is like a man traveling in a far country. Bimeze nk'uko umuntu yaragiye kuzinduka mu gihugu cya kure. You know, he compared the kingdom of God with this story. Agereranya ubwami bw'Imana n'iyi nkuru. So the kingdom of God, sometimes we look as if God is far. Ubwami bw'Imana rero ikibazo rimwe na rimwe tureba nk'aho Imana iri kure cyane. And sometimes we think God is not there. Rimwe na rimwe kandi tugatekereza ko wenda Imana idahari. And you know, we live as if we are isolated from God. Twarangiye tukabaho nk'aho rwose turi kure y'Imana. And we struggle in our own way. Ugasanga turakubitika turagenza uko dushatse kugira ngo We twirwaneho. want to do things in our own way. Ugashaka gukora ibintu mu mbaraga zacu. And we are not even contented with what we have. Twarangiza ntitunyurwe n'ibyo dufite. We behave like this man. Tukitwara nk'uko uyu mugabo I have come to yagenze. tell you that there is something you have, Ndagira ngo nkubwire ngo nawe hari icyo ufite. which is so special.
kandi icyo kintu ni which icy'agaciro is different from somebody else. gitandukanye n'icy'abandi bafite. God did not create anybody with emptiness. nta muntu n'umwe Imana yaremye ngo imureme ntacyo afite. I don't care how you see yourself, sinitaye kuko wowe waba but wibona, you are loaded with something special within ariko you muri wowe hari ibintu by'umwihariko that Imana God yashyizeho. wants you to be contented with, and you put it and you trade it. by'Imana ishaka kunyurwa nabyo warangiza ukabishyira ku isoko ukabicuruza. Because when you are not contented with what you have, you will miss a tomorrow that you need. kubera ko nutemera kunyurwa n'ibyo ufite uyu munsi uzahomba ejo hazaza hakaba ari heza. It's like this man who received 1 talent. bimeze nk'uko uyu mugabo yakiriye itarano imwe, That when he received 1 talent, ariko amaze kwakira iyo tarano he undermined what he had. arangije asuzugura icyo yari He afite, overlooked what his boss had given him. asuzugura icyo sebuja yari I yamuhaye. believed his boss gave him 1 talent because he knew 1 talent had enough potential and ability to push him ahead for him to become a better man. kubera yuko rero yasuzugura icyo yari afite, ariko ndizera ko sebuja ajya kumuha itarano yari yamaze kubona ubushobozi bwe, kandi yari yizeye ko iyi tarano ishobora kumusunika ikamugeza muri ejo hazaza You heza. know, when you undermine what you have, iyo wasuzuguye icyo ufite, when you overlook what you have today, iyo ufite icyo ufite uyu munsi ugisuzuguye, listen to me, my friend. tega amatwi unyumve I want neza. to tell you, don't undermine what God has given you. ndagira ngo nkubwire ngo ntukwiriye gusuzugura icyo Imana There yaguhaye. is ability in you. hari ubushobozi buri muri wowe. You may be sleeping hungry, ushobora kuba urimo kuburara, but there is ability in ariko muri you wowe harimo ubushobozi to feed yourself. bw'uko wabasha kwigaburira. Listen to me. ntega amatwi. You may be looking down on yourself, ushobora kuba wowe urimo kwisuzugura, but there is somebody who looks at you ariko wowe hari umuntu ukureba, and say, oh, that woman is so beautiful. mbega umugore mwiza, That man is so uyu handsome. mugabo ni mwiza That cyane, man has abilities. uriya mugabo hari ubushobozi afite. Be contented with what you have. ndagira ngo nkubwire ngo ukwiriye kunyurwa Lack of contentment for today, kubura kunyurwa muri iyi minsi it makes us not to embrace our future with boldness. bituma tutakira ejo hazaza hacu dushize It amanga. makes us to fear anything moving around. bidutera ubwoba bwa buri kimwe cyose tukananirwa no kugira icyo dukora. This man had his 1 talent. uyu mugabo yari afite ya tarano imwe, He decided to go and dig and bury it underground. arangije ahitamo kugenda gucukura arayibika. He buried his talent. acukurira iyi tarano He yayo, buried his abilities. acukurira ubushobozi bwe He arabubika, buried the potential he had. acukurira ubushobozi bwari buri muri You wowe. know, potential is like a seed. ubushobozi ni nk'imbuto. You know, a seed, once you don't put a seed in the ground so it can germinate, it will remain when it is alone. imbuto iyo utayishyize mu butaka ngo yere ivemo izindi mbuto uzagumana iyo yonyine. So this man put his talent in a concrete. uyu mugabo rero yacukuye umwobo ataba itarano yari afite. You know, the where he put it was not in a good ground, but it was in a concrete. You cannot sow a seed in a concrete place and that seed grows. ahantu yabitse iyo tarano ntabwo hari mu butaka bwiza bwatuma yongera kwera imbuto, ahubwo byasa nk'aho acukura umwobo akawushyiramo sima yarangiza akayibika. The spirit of uncontentment is like a concrete place. umwuka wo kutanyurwa umeze nk'aho wacukurira ikintu ukagishyira ahantu muri sima ukagitaka. You have to be contented the way you are. ukwiriye kwemera kunyurwa nuko umeze. You know, contentment does not mean, does not mean complacent. kunyurwa rero ntabwo bivuze bisobanuye ko ukwiriye kumva ko ibyo ufite biguhagije. No. Oh yeah. But in your heart you have to have contentment. ariko mu gihe utari wabona ibindi ukwiriye kuba mu mutima wawe wumva unyuzwe. Because contentment makes you to see better. kubera yuko iyo unyuzwe bituma ureba ejo hazaza neza. Contentment causes you to have peace and joy in you. bituma ugira amahoro n'umutekano muri wowe. Contentment causes you to think uprightly. bituma utekereza neza. But when you are not contented, ariko iyo uri umuntu utanyurwa you will take wrong decisions. uzafata ibyemezo Like bipfuye this man here, nk'uko uyu mugabo who yabigenje. decided to dig in a concrete and put his seed there. wahisemo gutaba itarano ye. I am encouraging you. ndagusubizamo intege. I want to tell you that we are overcoming. You can overcome any situation ndagira ngo ahead of nkubwire you. ngo turi abatsinzi no kurushaho ushobora gutsinda ubuzima ubwo ari bwo And you bwose. can embrace
embrace your tomorrow with boldness. kandi ushobora kureba ejo hazaza hawe ukahageramo ushize You can amanga. embrace your tomorrow without fear. ushobora kwakira ejo hazaza hawe nta bwoba. Step number 4 as I conclude, iya nyuma nsoza, put your potential into use. ubushobozi bwawe bushyire mu bikorwa, gira icyo ukora. Any potential buri bushobozi bwose that is hidden buhishwe is no potential. ntabwo aba ari ubushobozi. Any potential ubushobozi bwose that is not traded, butarimo gukoreshwa, any potential, ubushobozi bwose, any ability ubushobozi cyangwa that is ubumenyi not put in use, butarimo gukoreshwa it is never ability. ntabwo buba bukiri I want to ubushobozi. encourage you. ndagira ngo musubizemo intege. Jesus replied in this proverb yesu nyuma muri uyu mugani yaravuze ngo, when he was talking about this proverb of the talents. akirimo kuvuga iby'uyu mugani wo w'itaranto, The boss came, or the Lord came to ask these men how they had used their talents. wa muyobozi cyangwa seruja yaragarutse aza kubabaza icyo itaranto bayikoresheje. And the one who had received the one and dug in the ground and put it there. wa wundi wari warakira itaranto umwe akayifata akayishyira mu butaka akayicukurira, Then he came. araza. He didn't have enough words to speak before his boss. ntabwo yari afite amagambo menshi yo kubwira seruja, And his boss rebuked him. arangije seruja aramucyaha. He said, "You bad, evil servant." wa mugaragu mubi we, Hey, he said, "You are an evil servant. aramubwira ati uri umugaragu mubi, Why did you put my potential underground? kuki ubushobozi bwanjye wafashe ukabucukurira ukabushyira mu mwobo? Why didn't you trade it? kuki utabugenzuye? Maybe I could have come and I found at least you have something with you." wenda nakabaye nje nkasanga hari icyo ufite. You know, I want to tell you, ndagira ngo nkubwire rero, what do you have ese wowe ufite iki and you are not using it? ukaba utarimo kugikoresha? Begin where you are. tangira aho uri. You know, the reason why you are so much having fear in you impamvu wuzuye ubwoba bwinshi muri wowe, about your tomorrow utewe ubwoba n'ejo is hazaza, because you are not doing enough with your abilities. ni uko ubushobozi bwawe utarimo kubukoresha ibikwiriye. You are not putting your abilities into use. ntabwo urimo gushyira ubushobozi bwawe mu bikorwa. Whatever you can do, icyo ushobora gukora cyose, even if you don't gain immediately, nubwo utabona inyungu yacyo ako kanya, even if it is doing somebody else good, nubwo waba urimo gukora imirimo y'undi muntu and for you still have problems, ukaba wowe ugifite ibibazo, do it because that is ability. kubera ko ubwo ni ubushobozi That is bukoresha. potential you are putting in you. urimo urashyira ubushobozi mu The Bible bikorwa. says, "Give and it shall be given back to bibiliya you." iravuga ngo nimutange namwe muzahabwa, Good measure, mu gipimo cyiza pressed down, gitsindagiye, shaken together, gicugushije, running over. gisesekaye, People will come and bless you. niko abantu bazaza Never bakagurisha. allow the devil to put you in one place ntuzemerere umwanzi kugushyira ahantu hamwe and put, and put a hedge around you. ngo narangiza gushyireho uruzitiro. If you can rise up niba ushoboye guhaguruka and do anything small, ukagira icyo ushaka gukora do it cyoroheje, in the name of Jesus. gikore kandi ufite And you imbaraga, will embrace your tomorrow with boldness, nibwo uzakira ejo hazaza hawe ushize amanga, without fear. udatewe ubwoba. Rise and begin to pray. haguruka utangire Begin to usenga, seek God with your heart. utangire ushakisha Imana umutima wawe. Put God first in your life. Imana yishyira imbere y'ibindi. Love God with your heart. kundisha Imana umutima wawe. Amen. Amen. Be contented with what you have nyurwa n'ibyo ufite, and use what you have. nurangiza ukoresha ibyo ufite. Put your potential into use, reka ubushobozi bwawe ushyire mu and bikorwa, your life will never be the same again. ubuzima bwawe ntibuzongera kumera uko bwari I bumeze. want to pray with you. ndagira ngo nsengane nawe. God bless you. Imana iguhe I umugisha. pray the Lord will transform your life. ndasenga ngo Imana ihindure ubuzima bwawe. Father, in the mighty name of data Jesus, mu izina rya Yesu I rikomeye, pray for my audience. ndasengera abo banteze I amaso pray for n'amatwi. this woman I see. ndasengera uyu mugore urimo I kubona. pray for this man I see. ndasengera uyu mugabo In ndimo the kubona. mighty name of mu Jesus, izina rya Yesu Lord, rikomeye, I ask you to help them. mwami ndasenze ngo ubafashe. Whoever has listened to this gospel uwateze amatwi wese and ubutumwa, whoever will ever listen to me, ntuzigera bwumva. I pray that Lord, they will have a kingdom influence mwami ndagira ngo ubwami bw'Imana bubagireho and a ingaruka total transformation of their kandi lives. bahindurwe by'ukuri. May they know that you are alive
kandi bamenye yuko ubuzima bwawe and your word is alive. ubuzima bwawe ijambo ryawe ari rizima In kandi nawe the ukaba uri mighty rizima name of mu Jesus, izina rya Yesu rikomeye get them out of their mwami challenges basohore mu and bibahinyuza out of their troubles, no mu bibagoye and bless them ubahe umugisha in Jesus' mu name. izina rya Yesu Amen. Amen. God loves you. Imana irabakunda cyane Shalom. amahoro y'Imana. Please like and subscribe to our YouTube videos. A big and special thanks from our hearts to all our partners and friends from all over the world for your continued support towards the work of God. The anointed woman of God, Pastor Jolie, never stops to pray for your joy, happiness, and peace to your families and in your daily lives. Welcome to the Life Changing Power Program.